Ikipe ya APR Football Club chairman mbere na mbere felicitations ku ntsinzi y'uno munsi. Murakoze cyane. Ni ntsinzi ishimishije, ni ntsinzi ubone ishimishije n'abafana bacu bose. Ni ntsinzi tubonye ku ekipe ikomeye. Ekipe ya kabiri. Ekipe ifashe neza muri championnat, ifashe no neza mu kombe cy'amahoro. Wana ekipe nziza yubakize ifite experience. Imaze iminsi ubona imyaka yikurikiranye ihagaze neza cyane. Birashimishije rero kuba uwo mwakurikiranaga amanota ushobora kuba wamutsinda ukongeramo kinyuranyo cy'amanota. Ibintu bishimishije cyane cyane muri parcours turimo yo kureba uzaba uwa mbere muri gikombe. Iyi course ntago yoroshye na gatoya nkuko uyivuze. Bisobanuye iki gukura amanota kuri stade idakunda korohera benshi by'umwihariko cyane cyane ko mu bibuga byinshi bisigaye mu Rwanda kirasa nk'ari cyo cyonyine cyihariye. Nabakora ibintu bishimishije cyane. Murabona ko n'APR uko usanzwe ikina guhindura bakina imipira yo hejuru cyane na construction bakoze. Ni ibintu biba bigoranye kuri filozofi ya ekipe isanzwe ikinisha. Iyo rero gizaye amahirwe ukabikorera gutyo ukabitsindira ni bari ibintu bishimishije cyane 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 kuzi yuko abandi bose bagerageza gukinira ha bigenda bibagora. Wowe iyo tugize amahirwe rero twe tukavana intsinzi biba ari ibintu by'akarusho cyane. Afani chama ni felicitation Nyamirambo polisi maze kunganya ni kipe ya Etincelles ndetse birumvikana ko polisi yari mu challenge ukomeye kuri APR FC ndetse na Rayon Sport bivuze iki cyane cyane kuri APR cyane cyane ko ifite umukino igomba gukina ukirana cyayo na Marine kwa gatatu bivuze iki nicye kizere umuntu yaha abafana ba APR. Murakoze cyane. Polisi ni ekipe imwe mu ekipe nayo akomeye yubakitse muri uyu mwaka cyane. N'ubushize batwaye n'igikombe cy'intwari twababwira felicitations ko baragitwaye. Ni ekipe yubakitse kuba rero yashoboye kunganya navuga yuko bikwiye kutubera imbaraga zo kutagira zo kutirara kuko iyo Etincelles yatumye banganya natwe ejo bundi tuzahura nayo. Uko wenda yatorohere Musanze ntabwo ariko izatworohera Kigali. Icyo nzi cyo nuko aha mu Rwanda nta ekipe n'imwe itagutakaje amanota. Icyo dusaba rero nuko twebwe tutakwirara tugafata match kuri match yuko idukomereye. Bagata dufite Marine bushize twaranganije babikoreye wabo ariko natuzagerageza ibishoboka byose ko tuzadukina iwacu turebe yuko twabona amanota atatu. Tuyabonye amanota atatu bizaba bidufashe cyane gukora ikinyuranyo cy'amanota muri championnat cyane cyane iyo tugeze muri retour. Ndumva defete yabo iradufashije. Mwabuze igikombe igikombe cy'intwari hazamo n'ikibazo cy'amahane bivuye ko arbitrage umukino urarangira ngira ngo abari kuri stade ngira ngo nta polemike zabayeho. Yewe abakunzi b'umupira w'amaguru basiga bajya kuri stade afande bavuga ati se umupira urarangira gute cyane cyane ko ubona icyizere kigenda gitakara kuri arbitrage. Namwe niko mubibona wenda nk'umuyobozi wa APR cyane cyane ko muri na member of board muri Rwanda Premier League. Murakoze iyo mvuga ndavuga mu izina nka chairman wa APR nuko amazi igihe abantu bakomprenenga arbitrage mu match itandukanye rimwe na rimwe wakurikirana ukabona bifite ishingiro ubundi ukabona ko ari complex dafite ishingiro. Icya mbere cyo nuko numva abantu bakoze introduction ya VAR nuko barebaga ko hari ikintu kirenze kiremwa muntu. Tumaze no kubona ko na VAR abantu bane hari igihe bananira kumvikana bagahamagara bitre bafata icyemezo still icyo cyemezo kikaba contested mu byumweru bingahe bikurikira. So ibyo bibaho arbitre akwibesha ariko arbitre nawe hari amakosa bakora bakomba kwirinda. Icyiza mu isi tugezemo ya none nuko iyo wibyo uriba umuntu arakubona n'umwana wawe arakubona ko wibyo na famiye abafana aho utaha hose umuntu arakubona ko video zirahari ibikorwa byose ukora birakubona. Ndatekereza yuko Federation na Rwanda Premier League dufite amakomisiyo ashinzwe gukurikirana abasifuzi hari abashinzwe competition hari abashinzwe za etique bazakomeza babahabwa nabo bahugurwa nibo babaha amabaji nabo babaha amareport
aba bose rero bakuye kwicara bakareba ikintu cyadufasha kubaka kubaka umupira ariko mboneraho nanjye kubwira bagenzi banjye ba president ari kwihutira guca intege abafana kuri stade kuvuga ko ari ibintu bitabaho hari inzira nyinshi zokemura ibibazo iyo bihari so izo nzego tugomba kuzizera tugomba kuzereka ibibazo zerekana aya mavideo bakanayabona baba batabifatiye ibyemezo byaba ari bibi cyane ariko bagomba kubifatira ibyemezo mu gihe biba bigaragara bigatuma n'aba bari bitri n'aba barenzi mani batirara bakabakota ibyo bakwiye kuba babakota ndumva rero twa nkatwe nge ndi vice president no muri Eric byara byose natwe dufite uko tugomba kugenda tubiganira federation abantu akazamo amahugurwa akazamo guhana akazamo kwigisha abantu bakabona amabaji rimwe na rimwe banayakwiriye generali icyo navuga navuga mbonera gusaba n'abantu bose bakunda umupira yuko birimo n'abanyamakuru ikintu cyose twakwihutira gukora analyse twihutira gutekereza abafana bacu iyo dukoze statement yacu ushobora guca abafana ku bibuga tuba duhombye murabona ambiance irimo ni Musanze aha iyo uciye abafana intege nani twizere inzego tuzishyireho pressure nawe ndemera pressure abanyamakuru gushyira ku nzego nawe nibyo ni byiza ko bituma abantu bitekerezaho n'abantu bitekerezaho ndatekereza yuko n'uwakora amakosa yo kwiba n'uwakora iki byose video zirahari ziramurega ariko no kwibesha yego afande wari uvuze ku kintu cya pressure hari ibintu imaze iminsi bivuga muri equipe ya APR we nagira ngo mutangeho umurongo n'abafana babyumve nyuma ya match ya Police na APR zabone ku gikombe cy'intwari byavuzwe ko umutoza Froger ashobora kuba atarumvikanye n'abayobozi ba equipe ya APR ku kibuga ahanini bigaruka kuri rotation cyangwa se uburyo akinisha abakinnyi agenda ahindagura bamubwira ko mu byukuri batishimiye kuba nta 11 equipe ya APR ifite ndetse byanavuzwe yuko yewe ngo ni match ya Musanze amakuru yatugeragaho mu kanya ubwo nyine abagenda bava mu bafana ko yashobora no kuba yayitakaza byari gushobora kuba byamubyarira ibibazo bikomeye umubano wa coach Froger n'ubuyobozi bwa equipe ya APR umeze gute twavuga ko ari nta makemwa umubano ari mwiza ese abafana bo bagifitemo ayo maduti mwabaha ubuhe butumwa fande urakoze ubutumwa nabaha nuko Froger turi kumwe nawe umwaka urashira niyo afite kontra y'umwaka turi kumwe nawe icyo nicyo cya mbere communication yo n'ubuyobozi niki rimwe na rimwe iyo mu hari ibyo mutishimira cyangwa se abafana batishimira nanjye ni umwe muri abo bafana ndi muri abo bakunzi ba Fort izo observations zose ubuyobozi burazi buzi umutoza ariko abafite shwazi we ni adesida nanjye ugite cyanyu umbwira panga ekipe uyu munsi nari kurotating ariko niwe boss kuko twego dushobora kurotating ekipe yose tukakina kandi tukagara neza ariko niwe boss wacu kuri iyo domaine rero nani icyambere cy'umukwiye kumenya Froger arahari ibindi byo niwe yigisha niwe apanga amakona niwe apanga ekipe communication yo kenshi abatoza n'ubuyobozi iyi ni sosiyete APR ni ikintu ni umuryango mugari urenze awureba ukibuga nuko twireba iyo rero mufite hari ikintu mwifuza kugira hano mukigereho izo analyse izo observation rero ni twe tuzitanga ubuyobozi bwa ekipe ukazimuha yazishimira atazishimira ko turazimuha ariko niwe bose gupanga ekipe ntabwo nta na rimwe tushobora kwinjira muri ibyo bintu byo gupanga ekipe ntushobora kubitegeka nibyo anashoboka pe no kuri we Perezida dusoza rero ngira ngo reka tuvuge ku bafana abafana ba APR bagenda bagaragara hirya no hino akanya nk'aka ngaka ubuyobozi bucishamo message yo kugira ngo bugire icyo bubabwira hari ubutumwa bwihariye dusoza ku bakunzi b'ikipe ya APR abagendana nayo cyangwa n'abari hirya no hino abafana ba APR ndashamba ashimira ariko n'abafana bafasha kubaka iyi ekipe mwabonye ubushize n'ejo bundi dutsindwa cyangwa n'uyu munsi n'abafana benshi ubona kubibuga nahamya ko urubyiruka benshi ari aba APR n'abajya bavuga ko APR bayirusha abafana data zirahari muzabazi babandi bagurisha amatike bazababwira ikinyuranyije kama ekipa abiri yombi data zirahari dufite abafana benshi igisigaye nitwe kubashimisha
ni ikipe kubashimisha ikaba yatsinda ikaba yakwiyubaka ikabashimisha iyo rero batishimye naho mba mbumva kuko nta muntu yava Kigali ngo azahanga atsindwa atahishimye so ku comprehending akababara akagira iki byose ni burenganzira bwiwe uretse nawe nanjye w'umuyobozi wabo nanjye ubwanjye biba byambabaza ubuse kuko ibo batababara so muri rusange ndabashimira shimira n'ubuyobozi bwabo burangajwe imbere na coordinateur kubera igihugu afande kabagambe turabashimira tunabasaba ko bakomeza gushyigikira ikipe turebe ko tugenda twiyubaka ejo neje bonse arangize championnat turi mu competitive kuba twakwinjira muri Coupe d'Afrique tumaze kwiyubaka so nabo gushimirwa murakoze cyane mwese abaza kudufana abaza kudushyigikira ku izina ry'ubuyobozi bwacu turabashimiye cyane.